Itsinda Vestina and Dorcas ryasohoye indirimbo yabo nshya yitwa Kisima. Ni indirimbo yashimishije abantu benshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Iyi ndirimbo ni indirimbo bahinduye mu Giswahili, ni indirimbo kera baririmbye nyuma y'imyaka 2 ishize yitwa Iriba. Ariko bahinduye mu Giswahili kugira ngo abumva Igiswahili nabe bisange muri urwo rurimi. Kisima rero ni indirimbo yashimishije abantu benshi cyane kuri ubu ngubu imaze kurebwa n'ibihumbi hafi 40 bya viewers. Murumva rero yuko ari byinshi cyane. Ikindi Vestina ari mu munyenga wo kuba umugabo we baratwifurije umunsi mwiza w'abakundana by'ukuri, ajya uba umunsi mwiza w'abakundanye ko abakundanye aba ex ni umunsi mwiza w'abakundana. So rero yeje mu minsi yashize yatwifurije abantu bafite abasheri, it's okay, yabifurije umunsi mwiza. Rero nyuma yuko batangaje yuko Vestina n'umugabo we batakimeranye neza, ariko kuri ubu ngubu bameranye neza hariya mu gihugu cya Canada. Ni ibintu byiza kandi bishimishije, nabonye abantu benshi barabikunze cyane ku mbuga nkoranyambaga zabo, aho bavuze ngo murambane, comment zari nyinshi cyane kandi rwose barakundanye. Mu minsi yashize hari abantu banditse baravuga ngo urugo rwabo ngo rurusenyutse nta mwaka uramara, kuko hari post zagaragaye zivuga ko Vestina ndetse n'umugabo we batandukanye, ariko ubu ngubu bari mu mwenga w'ibyishimo, nta cyababuza gukundana kuko ni umugore n'umugabo. Uriya iyo umuntu ajya kwemera inshingano zo gusinya hariya hantu, ukemera inshingano zo kuvuga ngo ndemeye yuko ndi umugore wawe, ndemeye yuko ndi umugabo wawe, biba ari ibintu byiza kandi bishimishije. Imana rero yarabyumvise ku bwabo kandi ikomeze kubashyigikira, babane neza. Abana b'Imana bagiye baririmba indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye, aho cyane cyane abantu bavuye mu byaha bakakira Yesu n'umwami n'umukiza. Hari benshi cyane bitewe n'indirimbo bagenda bahimba baririmba, hari abantu benshi cyane bavuye mu byaha. Ntabwo wajya kuri stati ya WhatsApp cyangwa ahandi hantu hose ngo scrolling ubure indirimbo y'aba bakobwa babiri bavukana. Urazihasanga ugasanga ziryoheye amatwi, nubwo utaba uzi urwo rurimi ariko ukemera ukayenjoyinga. Buriya kwenjoyinga ikintu nubwo waba utacyumva, nta tegeko ribihana cyangwa nta kintu na kimwe kibihana. Utabyumva nta kibazo, ariko ugomba kugendera muri music baba bari kuririmba ako kanya, nawe ukenjoyinga umuziki song, ibintu byose bikagenda neza. Rero Kisima yarebwe, iri kurebwa n'abantu benshi cyane kandi iracyatrendinga, kandi tubifuje na congratulation kuko bamaze kuzuza miliyoni subscribe, yaba subscribe kuri channel yabo nyuma yuko bahise basohora iyi ndirimbo. Kuzuza miliyoni ntabwo ari ibintu ugenda hariya ugatora, ntabwo ari ibintu ubona uko wifatiye, ni ibintu bisaba gukora, ntabwo ari ibintu by'imishinyiko, oya, ahubwo urakora Imana ikaguha umugisha bikagenda neza. Rero bamaze kuzuza miliyoni y'abasubscribe, reka tubifurize congratulation kandi bajye babona ibintu byiza kuri bo. Imana ijye ibibaha, dore ko bamaze no kwandika izina mu gihugu cyacu ndetse no hanze y'u Rwanda. Mu minsi yashize murabizi yuko bahawe igihembo cy'abahanzi bitwaye neza muri gospel, aho bari bahanganye na Israel Mbonyi ndetse n'abandi bahanzi b'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ariko abangaba nibo bahawe igihembo cy'abahanzi bitwaye neza mu mwaka wa 2025. Imana ibahe umugisha kandi ikomeze kubagurira imbago, ndetse n'ejo bundi nabonye murumuna we Kamikazi Dorcas nawe asigaye ari umukobwa utera aka makeup, ukabona umukobwa mwiza yatangiye no gusuka. Rega nta dini ribihana gusuka, ntabwo ari ibintu birenze, pfa kuba mu mutima ukiranuka. Icyambere ni ugukiranuka, naho ibindi byose kuvuga ngo yasutse, kuvuga ngo inyuma y'itorero wakoze icyaha. Imyambarire nta cyaha kibirimo, kuko ushobora kwambara imyenda itagufashe cyangwa igufashe ukaba mu mutima wawe wera, ariko ushobora no kwambara ya yindi igera ku birenge, ahubwo ari wowe mupagani wa mbere ubaho. Rero Dorcas nabonye ari byiza kandi bimubereyeho, ubona akomereza aho ngaho kandi courage. So Imana ibahe umugisha mwese munkurikira kandi munkunda mukunda n'iyi chaîne yanyu. Imana ijye ibaha umugisha kandi bigaragarize ibyiza byose Nyagasani atanga
bijye bibaho. Murakoze cyane, umunsi mwiza kandi n'ijoro ryiza, murara haryana.